Radio umwe uyu munsi turi kwa kabiri tariki 25 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe tufite ingingo zigera kuri ebyiri. Turatangira tureba ku bijyanye na diplomasi mu karere, aho twabonye ko umuntu bita Vincent Karega wari wifujwe ko yazajya guhagararira u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi, Leta y'Ububiligi yanze kandidatire yiwe. Ibi byose bikaba bibaye nyuma y'uko yirukanywe i Kinshasa. Murabyibuka ko hafi aho mu kwezi kwa kabiri Vincent Karega yirukanywe i Kinshasa kubera imyitwarire yiwe mu kibazo cya M23, aho yishunguraga ku bakongomani inshuro nyinshi cyane, ahakana ko izo ntambara ntazo u Rwanda kirimo yabishunguraho cyane. Nicyo cyaje gutera abakongomani kumuhagurukira akirukanwa. Ageze i Kigali rero bashaka gukina umukino kugira ngo bamwohereze guhagararira u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi. Nubwo byarifasha amezi agera kuri 5, ariko mukaba mubona yuko rwose igihugu cy'Ububiligi cyanze kandidatire yiwe. Ibi se bishatse kuvuga iki mu bintu bijyanye na diplomasi? Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi ni ibintu duhora tuvuga ko diplomasi y'u Rwanda iri aharindimuka, aho ubona bashyize imbere ibintu by'intambara, by'ubwicanyi, ibintu byo kutubahiriza amategeko mpuzamahanga. Murabizi neza ko umuntu bita Vincent Karega yirukanwe mu gihugu cya South Africa, kuko yagize uruhare mu iyicwa rya Patrick Karegeya, akagira uruhare mu iraswa ry'umuntu bita General Kayumba, ku buryo byabaye n'ibibazo bikomeye cyane umubano w'u Rwanda South Africa ukazamo agatotsi rwose ku buryo bukomeye, ku buryo South Africa yari yahaye n'u Rwanda rwose gasoko ko nihagira indi insida azaba ari igitero ku gihugu cya South Africa. Uyu mugabo rero ukaba wibaza ikintu Kagame bamushakamo, bamwirukanye muri South Africa nyuma y'ubwicanyi bari bamaze kuhakora, bamwohereza i Kinshasa. Kinshasa ntacyo tutababwiye ko bikururiye umwicanyi mu by'ukuri. Abantu muribuka ubwo yagiragayo, ni umuntu wishunguye cyane bakongomani ku bijyanye n'izo ntambara. Kinshasa bamwirukanye, mwese mwamubonye ubwo yahungaga ava i Kinshasa mu bwato bayabaye rwose bwa bote yambukira mu Congo Brazzaville, bidaciye kabiri twumva ngo Kigali ishaka kumugira ambasaderi mu Bubiligi. Ariho nkeka ko rwose abantu bo muri opozisiyo nyarwanda bagize uruhare rukomeye cyane kugumya kwibutsa Bubiligi ko uwo mwicanyi uyu Escadro de la Mort, kuko Karega abazwa mu mpfu nyinshi cyane z'Abanyarwanda, niko kazi kiwe mu by'ukuri, nta kindi bamushakaho. Nika ko bari bamuzanye mu Bubiligi kugira ngo akomeze mu bikorwa byiwe by'umwijima, cyane cyane ko tubizi ko ambasade y'Ububiligi iba mu by'ukuri ariyo ihagarariye izo ambasade zose zo ku mugabane w'u Burayi, kubera yuko Communauté Européenne ikorera mu Bubiligi. Nuko ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi aba ari umuntu ukomeye cyane. Diplomasi mu by'ukuri y'u Rwanda hari i Buruseli n'ibikorerwa, kubera ko ibihugu byose niho biri, bigaragara ko ari umwanya strategike bashaka kugira ngo bamucomekemo akomezemo ubugizi bwa nabi bwiwe. Nk'uko ubibona Ababiligi bakaba, kuko umubizi Ababiligi bakomeje gukingira ikibaba ubutegetsi bwa Paul Kagame, bagumya rwose kumurebera kuri ibyo bakora, ariko ukabona ko batanze mesaje ikomeye cyane. Nyuma yaho mwabonye ko umwami w'Ububiligi ubwo ari Kinshasa yagize gutya akavuga ati, abakongomani mugomba guhaguruka mugahana uburenganzira bwanyu, mugakubita bari abagabo ba Kigali bakava ku butaka bwanyu muharanira, mugacunga imbibi z'imipaka yanyu. Kuba rero Ububiligi bwanze ikandidatire ya Vincent Karega ni mesaje ikomeye cyane ku gatsiko itaraza kuba yaborohera,
kubera yuko ni intambwe mu bintu abantu basabaga. Ububiligi bwakomeje kurebera ibyo Kagame na RPF bakora, zaba izo ntambara za hato na hato, zaba ari ukwica amategeko cyangwa uburenganzira bwa muntu, abirirwa bafunga abantu mu Rwanda, bica abantu mu Rwanda, bahungeta abantu mu Rwanda, basanga no hanze kujya kubicira, ibyo byose amaraporo bari bayafite. Ababiligi bakomeje gusa nk'abakingira icyo buriya butegetsi, ariko ukabona ko noneho igihe cyageze cyo ku bwiza ukuri buriya butegetsi bwa Kagame kuba bikozwe n'igihugu cy'Ububiligi, ni ikintu gikomeye cyane, kiraza rwose gukoma mu nkokora diplomasi ya Kigali. Ariko noneho tugaruka tukavuga tuti mu Rwanda babuze abantu bazima bo kujya kuba ba ambasaderi kubera iki bagumya bohereza bariya bicanyi, isi yose imaze kuvumbura. Bikwereka ko mu by'ukuri uku kwanga kandidatire ya Vincent Karega k'Ububiligi bizagira impact, bizagira ikibazo gikomeye kuri diplomasi y'u Rwanda, kubera ko bigaragara ko ibihugu bitangiye kwisobanura ko bigomba kwitandukanya n'agatsiko. Ibi byose akaba ari ingaruka za ya diplomasi ya Kigali yo kutubahiriza amategeko mpuzamahanga, kutubahiriza ibyo ibihugu bisaba kugira ngo ube wajya guhagarara igihugu cyawe muri icyo gihugu. Tukaba twibaza impamvu bagumye bohereza umuntu bita Vincent Karega, uwo mwicanyi ufite amadosiye South Africa, ufite amadosiye za hariya za Kinshasa, ndetse abantu batubwiraga ko yari no muri gahunda no zo kubangamira umudendezo w'impunzi zari Congo Brazzaville, byose yarabikoraga kubera ko mu by'ukuri ari escadro de la mort. Ariko ubona ko noneho ku nshuro ya mbere noneho Ababiligi bumvishije ko ibyo opposition yasabaga, ndetse n'amagrupu amwe n'amwe ya sosiyete sivili y'abakongomani bari bavuze bati Karega akemererwa kuba ambasaderi hano, rwose ntabwo imyigaragambyo muzayikira, ko ntako mushobora kuzana umuntu wanzwe na za South Africa kangwa na Congo mukamuzana i Buruseli, byari kuba ari ikimenyetso kindi bishatse kuvuga. Ibi byose kandi ni ibintu tubona ko mu by'ukuri bije Ububiligi buje gutanga isomo. Turabizi yuko ubutegetsi bwa Kagame bwakomejwe n'Ababiligi, ngo ni bo urebye bagiye babera aho batagira, ariko ukabona ko noneho nabo bakozwe n'isoni bakavuga bati uyu nguyu weho nta kuntu twamushyigikira, nta kintu twamumarira rwose. Kandi koko ni mu gihe urebye ibi bintu ukareba uburyo diplomasi ya Kigali ikora, n'abicanyi gusa bibera muri za ambasade, ibi byose bikaba bimaze kumenyekana kubera ko hari byinshi cyane, hari amaporo menshi cyane. Si ibyo byonyine gusa harimo kuza abanyarwanda nabo babona akazi, turimo turabona ubwo Vincent Karega yangiwe kuba ahagarara u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi, hagati aho ngaho muri Congo Kinshasa naho urabona ko i Kigali diplomasi ikomeje gupfa. Mushikiwabo ntabwo yemerewe kuzakandagira i Kinshasa. Murabizi yuko hari iriya conference ya Francophonie, imikino ya Francophonie izabera i Kinshasa, yagomba kuzatangizwa na Secretary General wa uriya muryango wa Francophonie, akaba ari Louise Mushikiwabo. Muri za diplomasi ze yigeze kuba yarakinaga n'ubundi akiri minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri MINAFET, urabizi ko ziriya ntambara za Congo nazo yagiye agira ubwishongozi bwinshi cyane. Angaha amakuru twakomeje kubona no ku muntu bita Felix Chirombo atifuje kuzaba umuntu bita Mushikiwabo Louise i Kinshasa. Ntakwitwaza ngo afite passeport diplomatique ngo azagira gute, nta visa, ntabwo yemerewe kuzakandagira mu muhango wa Franco gufungura Francophonie i Kinshasa. Par contre azagirayo uyu Caroline nkeka ni umukebikwazi hano muri Canada, niwe uzafungura biriya birori. Nari icyo bishatse kuvuga muri uko aya matora yigeze kuba hano ubwo harimo ikibazo cy'umudamu wayoboraga Francophonie na Louise Mushikiwabo, hakaza kubamo za lobbying nyinshi cyane na bariya ba Macron n'abandi bose, ariko bikaza kurangira Louise ariwe bashyizeho. Ariko ukabona ko noneho izi seremoni zizabera i Kinshasa, Congo yavuze ko
umuntu bita Louise mushiki wabo atari bienvenue i Kinshasa. Ibi ni byo njya mbabwira ngo abagabo ba Kigali bose birirwa bivuruguta mu izi politike zabo z'ubwicanyi, z'ubwishongozi, bwo kwiyemera, z'ubwiyemezi, kutagira icyo bubaha. Muramuzi mushiki wabo byaga bigeze ku kibazo cya Congo, imivugire yiwe ukuntu yishongoraga rwose ku bakongomani. Ariko ukabona ko mu by'ukuri diplomasi y'u Rwanda irimo kugenda ikubitirwa mu mavi. Vensa Karega yangiwe kujya guhagararira u Rwanda muri mu Bubiligi, naho Louise mushiki wabo ntabwo yemeye gukandagiza ikirenge i Kinshasa mu iriya gahunda ya Francophonie izatangira ku itariki 28. Ubundi niba wakagombye kuzayitangiza ukabona ko rero Congo yavuze iti umuntu bita mushiki wabo ntabwo ari bienvenue, ntabwo yemerewe rwose kuzakandagiza ibirenge i Kinshasa kubera ko ni umushuti cyangwa ni umufatanyabikorwa w'umufatanyacyaha wa Kagame, kandi koko ni mu gihe yamubereye ministre w'ububanyi n'amahanga igihe kirekire cyane ubwo bishunguraga ku gihugu cya Congo mu gihe cy'imyaka myinshi cyane. Ayo nabyo akaba rero mu buryo bwa diplomasi ari ikintu gikomeye cyane, ubona ko ubitwa ko ari uyoboye umuryango wa Francophonie atemerewe gukandagira i Kinshasa aho yagombaga gutangiza iriya mihango, bakaba rwose bavuze bati wowe ntuzakandagira, bikaba bigaragara ko umuhango uzatangizwa cyangwa uzafungurwa n'uwitwa Caroline akaba ari umukanadiyene wigeze kubaho meri wa Quebec. Ibirimo birakwereka ko mu by'ukuri mu bintu bya diplomasi ibyo twabaga buriya abagabo ba Kigali babayeho mu buryo bwa robbing, ariko burya robbing arahoze agira ngo ntizikore, iyo zimaze kuba expired n'aya mafaranga batanga atakiboneka. Kiriya gihe hari amabuye ya Congo yabaga arimo kuboshya, ibyo byarumvikanaga. Ariko uyu munsi urabona ko n'ababirigi babavanyeho amaboko. Iki ni ikintu gikomeye cyane kandi mesaje ikomeye cyane ku gatsiko. Ariko nababwiye ngo ibi byose birimo biratwereka ihirima ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame n'ubwo ubona bakirimo kurwana rwandanze. Ibi akaba ari ibintu tugumya gukurikirana cyane. Diplomasi ubona ko rwose Congo yakoze kari akajyahe, ijwi rya Congo rikumvikana. Umuntu bita Felix Tshisekedi akaba yaratsinze igihugu cy'u Rwanda, Kagame rwose yaratsinze diplomasi ya Kagame ku buryo n'aba bazungu bari bamufashe kugira ngo adahirima batangiye kubona ko Kagame ari ikibazo kuri bo. Iki ni ikintu gikomeye rero abanyarwanda, nyarwandakazi, kandi ibi ni ibyo mubona, hari ibitaraza. Tugaruka ku mutekano nk'uko tugumye kugenda tubireba, impande zombi n'ubundi zikomeje kwitegura intambara, zikomeje gukora kari akajya hehe. Mwarabonye Congo ejo bundi yakoraga demonstration mu bya gisirikare, aho mwabonye amayinite amwe n'amwe cyane cyane nk'amayinite ya Garde Républicaine, aho barimo bakora karasisi mu mujyi wa Kinshasa, imijyi iriya mijyi yo muri za Katanga mu bashizi za Korozi, hari hose mwabonye ko ari amayinite akomeye cyane nk'iriya yinite y'abarinda perezida irimo abasore bagera ku 120 bashyashya barangije imyitozo. Biriya twabonye ni yinite imwe gusa y'abajepe, ariko mu by'ukuri ntabwo batweretse tuvuge andi mayinite nko muri za infanteri cyangwa muri za special force cyangwa muri za air force cyangwa muri za mu wa marine. Hari ibintu byinshi batatweretse bikwereka ko Congo imaze kwitegura ino ntambara ku buryo bugaragara. Ariko tuvuga ngo ariko abagabo ba Kigali bareke ibyandigabo ko intambara irasenya, ntabwo iyo wakakana utangiza intambara ntabwo ibyo uzayirangiza. Iyi Congo barayisuzuguye, ariko ukabona ko noneho rwose yabagarukanye kandi irimo kubereka iti nk'uko Felix yabwiye Kagame ati noneho ibi igiye gukora ni ukwiyahura, kandi kuko nta hantu yigeze amubeshya. Twese turimo turabibona ko Kagame akinjira muri ino ntambara azaba ari ubwiyahuzi, azaba ari kwicisha abanyarwanda, azaba ari ukubashyira mu kaga kubera ko iyi ntambara bigaragara ko imaze kugera ku yindi nivo. Bari abagabo ba Kigali batazarwana za shantaje bashyiraga kuri FARDC ntazi ikirimo. Urimo urareba uburyo Congo irimo kugurya kugura ibikoresho,
aho afite gahunda yo kuzageza DJ igisirikare kuri miliyari 10 z'idolari. Miliyari 10 z'idolari ku gisirikare gusa. Ushaka kuvuga iki? Ni bije y'u Rwanda y'imyaka itatu. Ari bibakwereka ko mu by'ukuri uretse kuba bashaka guteza akarere ibibazo, Kagame yagombye kwabandona umushinga wiwe w'ino ntambara kubera yuko yarangije kwitsindwa, kandi koko ibimenyetso birahari. Twabibabwiye kuva ino ntambara yatangira, narabwiye njyewe umuntu bita Felix, guceceka kwiwe ntabwo ari ugutinya Kagame, ahubwo yafashe umwanya aramwiga, arangije amukorera umuti. Bimwe murabibona rero ko uguceceka kwa Felix kwari gufite icyo guhishe. Atangiye kubereka amayinite aho arimo yifuza kugira ngo 350 by'abasirikare kandi bafite formation ikomeye cyane, ibikoresho bikomeye cyane, kuko uretse n'u Rwanda nkeka ko mu bihugu bikikije Congo mu minsi iri imbere nta wuzongera gutinyuka gukora mu ijisho rya Congo, kandi koko birakwiye. Igihugu gifite ubutunzi bungana kuriya kikagira abaturage bagera kuri miliyoni 120, ntabwo ari ikibazo kuba wagira miliyoni y'abasirikare kandi bari bien occupe kandi bafite byose bikenewe. Ariko ahangaha ubwo tubona ko mu by'ukuri ingoma ya Kagame irimo guhirima, arimo ararwana no kugira ngo atagwa, ariko mu by'ukuri umugabo arimo aragenda akomeje kumwiruka inyuma cyangwa kumugenda inyuma, abo ni bo mutwibaza icyo batekereza. Niba ibyo tubona batabibona, ariko mu by'ukuri byose birerekana ko ingoma ya Paul Kagame irimo kujya ku iherezo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nkaba navuga nti ese ubundi twageze hano gute? Ibi ni byo tujya tubwira abantu, ariko Banyarwanda mutekereza ko muri ibitangazo URDF, muri ibitangazo muzajya mwambuka mukicaho mushaka muri Kongo, mugatwara ibyo mushaka hejuru y'abambatsi b'ibihugu akaba bakoreshaga, bazabareka, bazabajugunya. Ikizakurikiraho ni iki? Ni imanza ISIS dosiye barimo barazidoda. Aho ngaho baravuga ngo Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ntore ntore kazi, mukomeze mvuye abafatanyacyaha, ariko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Nimo muragenda muyibona ko bwabo iza lobbying zitagikunda, ba bakobwa mwakoreshaga muri ba bazungu bose, muri abantu bavuga ari kwijyana ku isi hose, ntabwo bigikora. Ibyo byajyanye n'igihe cya ba Clinton, aba Tony Blair generation y'aka kanya ntabwo irimo kumva ibyo muvuga, ahubwo barimo barabona amakosa murimo gukora, ubwicanyi murimo mukora, ugufungira abantu murimo gukora, nk'uko kandi mwabibonye ejo bundi ubwo habaga iriya nama yahuje abadamu mu Rwanda. Mwabonye ko abahagarariye Amerika batigeze baza, hagombaga kujyayo madamu wa Obama Michelle, yagomba kuba hari ba Condoleezza Rice bagomba kuba bahari, ba Samantha Power bagomba kuba bahari, hari abandi bavuga ariko igihe amani ko kuba hari ariko batigeze bahakandagira. Ni ukukwereka ko ubutegetsi bwa Kagame barangije kubucamazi, kuko barimo babona ko burimo hananuka, kandi koko ni mu gihe abagabo bahisemo politiki z'intambara, bahitamo politiki z'amanyanga, politiki zo gukoresha amafaranga n'ubushukanyi kugira ngo bagere ku nyungu za politiki, ariko ibi byose bakabifatanya n'ubwicanyi, ubusahuzi, ibi byose bikaba byobona ko noneho ya mahanga yabafashije agiye gutangira kuvuga ati Kongo arageze ko igira amahoro, kandi Kongo ifite amahoro n'abaturanyi bose bazagira amahoro. Gutubona n'umuntu ukize ntabwo byakagombye kuba ari ikibazo, byakagombye kuba ari umugisha ahubwo kwa baturanyi ba Kongo, kubera yuko natwe twakagombye kugira icyo tubonaho. Kandi koko urebye ubuhahirane hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'icya Kongo utangiza intambara mu by'ukuri ntukureba hafi. Iyo mvuga ngo Kagame nta bajyanama agira, ufite abantu bafite ibitekerezo bigufi nk'iby'isamake. Buriya ngo isamake niyo yibagirwa vuba cyane, iyo babayemo bayiroba bitamo indobani ya wayihushe ikirukanka, hashira amasegonda 30 ikaba iragarutse yibagiwe icyayirukansaga. Aba nabo niko bameze, ntabwo batekereza kure ngo barebe politiki, ngo bakore politiki izaramba. Bakoze politiki y'ubwiyahuzi, y'ubwicanyi, y'intambara, ariko birengagiza yuko ukubita umugabo kenshi ukamumara ubwoba ejo nawe kugarukana. Ibi byose mwe mubona Kongo rwose igarutse
twereka birwanisho abasirikare abana bose bo n'igihugu cyabaye arerite hari bakabarebe bajya batubwira ngo RDF ni igitangaza baraka ngo bakeneye ibiraka n'iki byose kakanya sinzi niba bakongera kubisubiramo kubera ko no fide se yagarutse irimo kubabwira iti noneho reka turwane Kagame yisabi intambara Mubarak yisabi intambara akaba yasabye intambara ngo bazambuka bayirwane none ndabona na Wazalendo bababujije amahoro babuje kugera kuri objectifu uba yabashakaga Wazalendo barayibakomesheje ibi byose bikaba bitwereka ko mu by'ukuri dufite ikibazo gikomeye cyane banyarwanda nyarwanda kaga ibi byose turabivuga ba general mwakagombye kugira icyo mukora ba colonel mwagombye kugira icyo mukora amajoro mwagombye kugira icyo mukora amazi atararenga inkombe kuko iyi ntambara tukayinjiramo nkeka ko hari byinshi bizabazwa kuko intambara twarangije kuyitsinda RDF yarangije gutsindwa ino ntambara itaranatangira kubera iki umuntu bita Felix yabanje kubatsindira mu ntambara ya diplomasi yabarangije ubona ko n'ababiri nari nishingikirijeho bagira ibyo babafashamo n'iki byose nabo barekuje bakavuga bati ibyo twabafashije birahagije ibyo byerekana ko mu by'ukuri iyi ari intangiriro y'ihirima ry'ubutegetsi bwa jenerali Paul Kagame arabakibwira ngo ni igihangange ariko mutegereze gatoya muzabona uburyo yababeshyaga abiringiye inkumi mu nzu muzabona ko mwibeshyaga cyane ari yo mpamvu tuvuga ngo muri politiki tubamo buri munsi nkunda kuvuga ngo Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda ya bukuru bakaganira na opozisiyo bakaganira n'abanyarwanda ko turabizi neza twebwe ko ikibazo cyo muri Grarak kifi Kigali Kigali ibibazo ni ibikemo hagati y'abanyarwanda tukagira dialogue inter Rwanda kandi bigeze kuvuga ngo biciye mu zihe nzira ngo za demokarasi se ngo z'intambara se ngo z'iki se aka kanya nkeka ko biri mu nyungu ze n'abo yabyara n'ako gatsiko bari kumwe ko very soon bazaba bahiga ariko ari abantu b'abanyabwenge bareba kure bifuza ko n'ibyo byagezweho bitangirika cyangwa nabo ubwabo batazabihomberamo bakagombye kuganira n'abanyarwanda ibyo bintu by'ubwishongozi naho za numva ejo bundi umuntu bita Imakire umuhungu ushinzwe transparency yagombye kuba ashyigikiye na opozisiyo ngo opozisiyo ngo ibyo ivuga ngo ni ukwiyikira igiti igaseka yongera bisubiremo ko opozisiyo imbaraga yashyizemo kugira ngo Karega ataba ambasaderi mu Bubiligi sinzi niba bisubiremo ngo avuge ngo ni ukwiyikira igita kandi ejo bundi nawe namubonaga hari i Buruseli yaragiye kwivuza niyo icyumba kumvira bariya bose nkaba ngaruka nkavuga ngo banyarwanda banyarwandakazi Kagame na FPR bazajya ntabwo ari kera turimo turayibona hari shiti hari ukugwa kw'iriya ngoma turimo turayibona abo bari inyuma mutekereze ibizakurikira bamwe muri mwe bajanduswe mu maraso ngaho muri diaspora abagore birirwa bagendana uburozi ngaho abagore birirwa bagendana uburozi ngo murajya kwica ngo abantu muri opozisiyo ngo abantu bose batabayoboka batagira gute ariko ibi byose biraza bigira iherezo kubera yuko aho bose babikora barazwa amazina yabo arazwa aya mayinite esikadoro doramoro yoherejwe muri Canada yoherejwe Amerika yoherejwe n'i Burayi aho bose amazina yabo yatangiye gusohoka bamwe n'amafoto yabo turayafite aho bavana amabwiriza ibyo byose birimo birasohoka kandi mu gihe gitoya muzaba mubibona aho bose bashaka kwigira inkoramabi igihe kirimo kubashirana abantu muri FPR bari gutangira gutekereza menya ntabwo bizi byabaye hari igihe babona ko imyenda byagendetse aho muri FPR bizaba pire bizanarusha kuko noneho banarenze n'imipaka bajya no mu bindi bihugu ariyo bigaragara ko bikerekana ngo twagize ibyago tugira umuntu wa perezida n'abamwegereye bahisemo gukora politike y'ubushwanyi n'amahanga aho bigize ibihangange bashaka kwigira utugirwamana ariko mu by'ukuri icyo bibeshye ni kimwe uretse kuba
ari ukwiyemera no kwihagararaho ntacyo dufite ntacyo dutanga. Aha ngaha ngombwa nkavuga ngo rero ku nyungu z'abanyarwanda bari abagabo bari mu myanya ifata ibyemezo bakagombye gutekereza aho buri munsi nkunze kuvuga ku bajenerali no ku bakoloneli batabona ko bakagombye kugira igikorwa kugira ngo twirinde ko igihugu kigwa mu manga kubera ko ibi byose tukaramuka tubinyuzemo abo bose bari mu myanya ifata ibyemezo believe me dufitanye urubanza. ICC iramanuka nabonye amalisiti ya bamwe mu majenerali bagera ku 8 batangiye gushyirwa ku karubanda ntabwo twari twinjira mu Rwanda ngo dutangire kubabaza abishe ba Kizito dutangiye kubabasha abishe ba Rwigara dutangiye kubabaza aho bose birirwa batwara ibya rubanda birirwa basenyera abantu za Kangondo birirwa banyereza abantu birirwa bacunaguza abanyarwanda abo bose barazwi kuva mu turere ukamanuka kugera hasi aho tumara ngo tuvuge ngo abanyarwanda muhaguruke mureke ibintu by'ubwoba muharanire uburenganzira bwanyu igihe kirageze igihe ni iki Kagame na FPR biri mu nyungu zabo guhamagara opozisiyo bakaganira tukaganira igihugu cyayobora nibakomeza kwigira ndigabo na ndi umurwanyi hari igihe bizaba bitagishoboka kuko turimo turayibona ntibizabatungure Kagame na RDF babaye nka Idi Amin. Idi Amin yazanye shantaje nka ziriya Kagame ejo bundi na Mubarak barimo bashyira kuri Felix nyine aramureba ariko hageze gutangiza intambara mu biti Idi Amin yahunze mu ba mbere ntibizanabatangaza na Kagame abonye bariya basore ba Congo ndimo kubona hariya na za Skoyi 35 na madrone ntazi uko angana ibifaru ubona ku Kongo rwose yiteguye nk'umuntu ugiye gukubita inzoka biriya bintu urabibona ukavuga uti abari abasirikare ba DF barimo barabitekereza biriya bintu bimanutse ku mipaka bikinjira mu gihugu cyacu agahugu kangana kuriya bagenda umunsi n'iminsi bikaba ari Kigali abantu barabitekereza batekereza ko izi ntambara bakora muri Kongo bagenda bica rubanda bicwa n'inzara aho abantu bahunga demiliyoni n'abicwa n'abagira gute batekereza bibaye mu Rwanda mu gihe nta buhungiro abanyarwanda bazajya i Burundi bazajya Tanzania se mu Uganda naho n'ibindi bibazo ahantu hose u Rwanda Kagame hose ya politiki yiwe y'ubushwanyi n'amahanga hose yarashwanye. Aho ngaho nkavuga ngo dufite abanyarwanda b'ibigwari muri za diaspora turabafite aho hose bize cyane rwose baciye ubwenge ariko birirwa bashira ishinga Kagame muri bwa busazi bwiwe izo politike zanyu z'amoko z'abantu bakeya ngo ni uko mwavuye hanaha cyangwa ari mwe mufite wenda poste nziza uyu munsi bihora binahindagurika izo nzo zizasenya igihugu mutekereza hafi reba uzareba bari aho hose baraturamye barimo barareba ngo Kagame arakora ibitangaza ntabyo azakora azamera nka Salomo ategereza igitangaza cya 7 nibwo azemera ko ibintu bihindutse byose turabivuga twabibwira mu bagize gute ariko reba aho tugeze ibaza kumva ibyo twabwiraga umwaka ushize buri munsi nabwiraga intambara uko zirimo zipangwa abantu bagasuzugura Kagame ngo arakomeye ngo RDF ngo irakomeye akanya akongera kubisubiramo umuntu muzima atinyuka kwinjiza igihugu mu ntambara y'uburofa ntambara y'ubusambo abanyarwanda ku misozi icyo bavangamo na muntu kiretse abana babo bakiri imbere bakajya gutorwa bamara gutorwa bagaruka bakabademobiliza bakaba ikibazo mu miryango iyo bikwereka ko mu by'ukuri banyarwanda banyarwandakazi ibintu birakomeye ya diplomasi y'ubushwanyi n'amahanga itangiye kugaragaza ingaruka naho mwabonye ko nyine Vincent Karega yangiwe guhagararira u Rwanda mu Bubiligi nyuma yo kwirukanwa muri South Africa ndetse no muri Congo aho se bamuziza ubwicanyi tekereza namwe kugira ambasaderi umwica icyo bayivuga tukagaruka ku kibazo cya mushiki wabo nawe utazakandagira Kinshasa kubera bwa bwishongozi yagize n'iki kibazo cya Congo mu gihe yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga ibi nabyo bikaba birimo kwereka ko diplomasi y'u Rwanda
irimo icumbagirane kandi hari mu by'ukuri ko za ambasade bafungura ni izo gucumekamo abicanyi ngo birirwe banyanyasa abanyarwanda cyangwa birirwe bahiga abanyarwanda aho bari hose batavuga rumwe nabo. Ibi byose kandi byo ngo kuvuga ngo ku banyarwanda abanyarwandakazi iki ni igihe cyo kwitandukanya. Nibyo bibi kubera ko twese tubizi ko nyuma y'ibi byose azaba u Rwanda. Nkunda kubivuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Abandi babireba bagaceceka bakagira gute ariko ibi byose tukababwira ngo muri ibigwari. Bahangaha muri Canada bibwira mu gihugu cyanyu gaceceka. Wenda ari mwene so ari anti wawe ari nde ari we bwoko bwawe ko nikubwira ngo ushyigikire ibintu nka biriya ntabwo uba ukunda n'ubwo bwoko bwawe kuko ukunda ubwoko bwawe mu gihugu cyawe ntabwo wifuza ko ari cyo cyateza ibibazo kubera ko ngo bafite ya myth of supremacy aho bose bumva ko ngo ari ibitangaza ariko byo kwiyahura akaba bagiye kutwinjiza mu mvura ikomeye cyane kandi izasiga ibikomeye cyane ariko ibi byose bavuga ngo n'intangiriro y'amarembera cyangwa y'ihanuka by'ubutegetsi bwa Jenerali Paul Kagame. Ibi byose bikaba bigiye rwose kuzabirebesha amaso nk'uko njya mbibabwira. Ibi ngibi agatinze kazagaragara n'amenyo ya ruguru. Nk'uko rero nabibasezeranije igihe cyose hari amakuru yihutirwa tuzatuyaganira mu gihe gitoya, mu gihe kitarengeje iminota 23. Nk'uko bisanzwe rero mwari kumwe nanjye François mutuye kuri Radio Ubumwe. Amakuru rwose kuri Radio Ubumwe ni akadashira, ibiganiro byacu ni akadashira, naho bitanu.